Kuri televiziyo nkunda gukurikirana ikiganiro ku Isibo. Nyine nkunda gukurikirana umuziki tu. Nk'uko mubibona, nta muntu turi kumwe ahangaha, ariko byanze bikunze tugiye kubabona. Reka turebe rero tumenye ngo abasitari babaho mu buhe buzima iyo batari muri bya bice byabo cyangwa se bya bihe byo gukina filime. Mwihangane gato rero, mbafitiye amakuru ashyushye cyane tugiye kureba. Urareba nanjye ndebe, ubwo mu kanya gato cyane reka tuze turebe. Wow, karibu karibu karibu, muyiduhe natwe turayibahaye. Uyivanyeho, uyivanyeho. Kamera nta kibazo ariko. Uyivanyeho ariko. Nta kibazo. Ngwino urebere ibintu nawe bari kumwe. Ngwino dusuhuze, nta kibazo. Yego, komana yanjye. Oya, nimuze nimuze, ikibazo ni iki ariko? Usuye moteri aya masaha. Ndebera kuri nawe abantu. Ntacyo bitwaye kamera, ariko nta kibazo, kamera nta kibazo. None se kamera wayikuye? Nese kamera, ikibazo cya kamera ni iki? Mwebwe muze cyangwa muduhe karibu basi mu nzu. Mwari mwikanze ariko bitari ngombwa, nta mpamvu, turasanganywe, turaziranye, ntacyo bidutwaye. Ni karibu hanze se cyangwa karibu mu nzu? Reka ariho hanze bantu. Ariko noneho ndumiwe, ubwo si ibyo bintu bibaho. Mudusuye mudutunguye, ni karibu hanze, dore ahangaha ntari. Neza neza. Bishoboka kuba mwari bize mu nzu. Mufite abahe bashyitsi? Abashyitsi ntabwo babura ubwo. Kutwakira ntabwo mutwakirira hanze, cyakora wenda biraterwa. Ariko munabishatse twanabakira rero. Ndamutse nemeye se nkinjira basi, nta kamera nyikureho ninjire, biremewe? Kamera Nabyo nta kibazo. Nta kibazo, natwe ntabwo dutinda, ariko dukeneye kuvugana namwe, muraduha akanya gato, hari icyo bitwaye? Mbega reba ukuntu tuba twiriwe mu rugo, ukuntu tuba dusa, kamera ikaba iraje. Umenye ko natwe baje kudusura batatubwiye. Ese kamaze ndeba ahubwo, koko mana yanjye, si ubaho bwakire umuntu yigeze anakaraba no mu maso, kamera ngiyo. Nta birenze, wanatuza. Yego ko ngera arumiwe. Sha nyine nta kundi tu, nta kundi, ka twihangane, baba badusuye badutunguye. Ako nyine ubutaha bazihangane bazagaruke, eh? Bajya bihangana bateguze umuntu byibuze basanga acanye ku maso. Ubutaha nizere ko bizaba bimeze neza nyine tu. Oya, n'ubu bimeze neza ariko nta kibazo. Ntabwo bimeze neza, mwadutunguye, uzi ko mwari mugiye kudusanga turyamye. Mwihangane mwihangane. Ya, dukeneye kuganira namwe, ni byiza ko tubabasanze, reka tuganireho gatoya. Yes, reka nongere ngusuhuze nkwifuriza amahirwe n'imigisha nk'uko bisanzwe. Iyo ni slogan yanjye buri munsi, nkwifuriza amahirwe n'imigisha. Nk'uko mubibona rero, twongeye gukora icyo bita itungurana. Ba bakobwa banyu mukunda tubasanze mu rugo. Umukobwa twaberetse ubushize bamwita Jackie. Ntabwo ndi bwongere ari kuvuga ngo wenda yivuge, mwaramubonye muramuzi, ni Jackie. Turi kumwe na mugenzi we hariya araza kutwibwira. Turabatunguye, murabona ko basa naho bagize ikibazo pe, ariko barihangana, ni ibisanzwe kandi turamenyeranye. Twifuje kuganira nabo rero, reka dutangire mugenzi wacu atwibwire, hanyuma namara kutwibwira turaza kubakurikiranira ubuzima bwabo bwa buri munsi. Gato rero n'abatindiye, reka Jackie tubaye tumuretse gatoya, mugenzi we abanza atwibwire, turaza kumenya ese ni famille, ese ni bantu ki tubasanze bari kumwe. Reba nanjye ndebe. Murakoze cyane, amazina yanjye ni Uwase Nadine. Mu buzima busanzwe nyine ndi umunyeshuri, ngiye kuba umufinaliste ukaze. Nyine Jack ni mukuru wanjye, tubayeho neza, nta ribi nyine, nta bikaze, ni bimwe bisanzwe tu. Yes, mwamwumvise, Uwase Nadine atubwiye ko akiri umunyeshuri, ariko njye ndabona wagira ngo yarasoje. Njye ndabona ari umuntu mukuru cyane, niba ari amaso yanjye, reba nanjye ndebe. Uwase, tubwire wiga mu wa kangahe niba atari ibanga? Ngiye kujya 6 nyine tu. Ako nyine ni uko ari amata menshi, ntabwo nkuze cyane. Arabimvugiye we, nari ngiye kubivuga mu kanya. Ahangaha turi mu murenge wa Karangazi, mu karere ka Nyagatare. Ibindi rero wowe ureba, reba nanjye ndebe, yabivuze ati ni amata menshi. Jackie, Jackie muramuzi, turamenyeranye cyane. Nadine atubwiye impamvu. Ese wowe amata iki? Tubwire. Amata nyine ni murumuna wanjye, ariko dore uko angana. Ngewe naje kugira umwaku sinayanywa, niyo mpamvu nyine ngana gutya nazingamye. Jackie, icyo gihe mwari mutarorora cyangwa ntabwo wari uri mu rugo? Icyo gihe nari naravuye mu rugo, ntabwo nyine ngewe niriraga utuntu twaho two ku muhanda, ibintu by'amata n'iby'abana. Akuze azerera cyane. Ngira ngo mwabyumvise abatureba, yarazereraga. Reka tubimubaze, reka tubaze Nadine tubwire uburyo mukuru we yazereraga cyane. Nyine yakuze azerera cyane, adakunda kuba mu rugo, niyo mpamvu atanyweye amata menshi cyangwa ngo yitabweho n'ababyeyi. Ni ibyo. Urebye n'ibyo rero, uyu munsi turi mu Mutara. Ku badukurikiye, umurenge navuze ni Karangazi, mu karere ka Nyagatare. Nimumbwire akagari. Akagari ni aka Musenyi. Akagari ka Musenyi. Safari nyuba. Safari nyuma ngaya nguko. Turi ahangaha nifuje kumenya ibintu bimwe bitandukanye kuri mwebwe. Jackie, wowe tukuzi nk'umukinnyi wa filime, Hanyuma Nadine tumuzi, tumumenye nk'umunyeshuri. Ku batari bamuzi, yagira uza kwibeshya rero ngo ya myaka ahehe biritonderwa. Njyewe nari nzi ko wenda agiye kumbwira ko yiga nko muri kaminuza, wenda nka level ya nyuma ahari. None ndumiwe, sinzi uri umukinnyi wa filime cyangwa se uri umunyeshuri bisanzwe? Njye ndi umunyeshuri bisanzwe, ariko nyine nshaka no kuba umukinnyi wa filime nyine tu. Urumva uri umukandida uri hafi gukina? Ndi kumva nyine nshaka gutera ikirenge cya mukuru wanjye, nkajya ndeba icyo yandushije tu. Wawe urashaka kureba icyo yakurushije. Ese ni iki gituma nawe wakunda filime? We ubushize yaratuganirije, tujya dukunda kujyana ibiganiro, akatubwira wenda icyo akundira filime. Wowe ni iki cyatumye wumva wakunda filime? Ni ukubera ko wabonye mukuru wawe akina, cyangwa se ni uko nawe ubikunda? Filime habamo inyigisho zitandukanye, tureba nko mu buzima busanzwe, mu buzima tubayemo, nkabona nyine ndabyishimiye, nkumva watse kuki bari ababigezeho, kuki ngiye ntabigeraho? Nanjye nyine mba numva nshaka kubikora tu, kandi nzabigeraho. Ngiye kubaha mikorofone gato, buri muntu utitaye ko ari mukuru wawe, ugiye kuba umunyamakuru, ubaze mugenzi wawe. Uramubaza ibibazo bitatu ushaka, nawe narangiza kubaza. Let's go, nabanze. Jackie, reka nze dusetinge neza, ujye muri frame tukurebe, hanyuma umubaze ibibazo bitatu. Ntabwo umubaza nka sister wawe, uramubaza nk'umunyamakuru. Ikibazo ngiye kukubaza ni uwuhe munyamakuru ukunda kuri radiyo iyo ari yo yose? Kuri radiyo? Aho ari hose, haba kuri radiyo, haba no kuri televiziyo. Kuri BTN nkunda Ndahiro Valence Papa. Ikindi kibazo, ukunda gukurikirana ikihe kiganiro kuri televiziyo? Nta by'ibiganiro. Ni uwuhe munyamakuru ukunda? Ku Isibo. Ku Isibo nkunda Buryohe, MC Buryohe, nkakunda nyine na Bianca Baby. Ukunda, urakunda, akunda. Okay, ngiye ndashoje, nawe mbaze. Meze ute? Meze neza. Ndakubona narebe nyine tu. Ndahiye, ariko nawe urambona. Yego. Ndatose. Nose Jack, nshaka kukubaza nyine utubazo dutatu, ntabwo ari byinshi cyane. Nabi. Nshaka kukubaza nyine, uri kubona ni akabazo nshaka kukubaza. Uri kubona nyine mu nzu harimo mama wawe, sibyo? Harimo chéri wawe, harimo abavandimwe bawe, harimo na papa wawe. Iyo nzu ihiye watabarana? Masha, inzu ye natabara chéri. Kubera icyo ariyo watabara? Mama turahorana, yarambyaye, yarandeze, narakuze, ariko chéri aje mu buzima bwanjye, aje asanga ndi umuntu mukuru. Ndamukunda. Ibaze nawe gukunda umuntu w'ahandi hantu kurenza umuntu wakubyaye, abantu mubana mu rugo. Ni uko hari icyo Imana iba yaramuvuzeho. Nanjye rero niyo mpamvu namukunda, niwe natabara. Ni byiza, atabara chéri neza. Nose akabazo ka kabiri karagira kati: Imana ifite uko yakwiyereye n'uko yawe nyine uko umeze tu. Ndi kukubaza, ni ikihe gice ku mubiri wawe ukunda? Umva, igice ku mubiri wanjye nkunda amaguru ku buryo. Yaza kuba ari nk'ay'ihene mba narariye kera. Ubwo wambaye ipantaro, iyo bambabara bakayatwereka. Sawa, murakoze. Yes, murakoze cyane ku bibazo mubazanyije, musubizanyije neza. Jackie yakubeshye. Ikibazo cya mbere wamubajije, abadukurikiye kugira ngo bamenye ko yatubeshye, bazagende barebe mu kiganiro twakoranye ubushize. Yatubwiye ko nta nibyo mu rukundo, kandi yatubwiye ko role model ari mama we, ntabwo yamusiga byanze bikunze. Buriya chéri rwose yihangane, ntashya iyo nzu niramuka ifashwe, Imana izabicishe kure, ariko chéri natiyaranja cyonze cyo Azaseba. Azasebera maze ngo baramukura mu byahe ishwi. Role model, wasiga role model ukajya kureba chéri? Kuki atatubwiye ko role model ari chéri we? Yatubeshye. Hanyuma rero mubikoze neza cyane, muri abanyamakuru beza. Ikibazo cya nyuma: muri abantu mbona musa naho mufitanye umubano udasanzwe, mubanye neza, mubanye, ntabwo mwigeze murwana mukiri abana? Cyane, nta byo kurwana. Rega buriya kurwana ni uko hari icyo uba wabuze. Se warwana wabuze iki? Abana barwana bapfa ibijumba, bapfa imyumbati ngo arawuriye ari mikeya. None twebwe twavutse dusanga ibintu bihari, nta mpamvu zo kubirwaniramo kandi bihari. Muranyibukije, hari umwana uherutse kumbwira ngo abantu bapfa ibiryo, ngo ku isi yose buranga ibintu abantu bapfa aho biva bikagera ngo ni ibiryo, ngo niyo igihugu cyatera ikindi bikarwana bapfa ibiryo. Niko mubyumva namwe? Kandi rero umwana muto ufite imyaka itarenze 11. Ariko ni nabyo, ibiryo abantu babipfa, kuko inda uyu munsi iri kukubaza mpereza, ejo ikakubaza mpereza. Urumva niyo mpamvu abantu bagomba gupfa ibiryo. Byanze bikunze n'ababareba barabona ko nta biryo mwigeze mupfa. Muze kumbwira muri comment mw'abantu, ibyo mvuga niko mbibona. Ndaje mbabereke neza, muraza gusanga rwose nitubwira cameraman akaza kudufatira ayo mashusho neza, abana barariye. Nuko rero ngira ngo wenda uko abantu babibona ni iki, mu nzozi za Uwase, inzozi zawe nyuma yo kurangira ishuri urapanga iki? Mu nzozi zanjye nyine, ngewe mba numva nshaka kuba nyine umukinnyi wa filime tu. Ushaka kuba umukinnyi wa filime? Yego. Ni iyihe filime wumva uteganya, wifuza kuzapplyingamo, ukaba wakorerayo casting, ugakinamo bwa mbere tukakubona muri iyo filime? Filime ari iziri hose. Wenda urugero, filime wumva wifuza, uvuga uti hano hantu biturukije n'uko mbanye n'abantu baho nshobora kuzayizamukiramo nkagera no mu zindi. Ni iyihe filime wumva uzacamo bwa mbere abantu bakakubona mu cyifuzo cyawe, eh? Ukavuga uti iyi filime ndumva nshaka kuyizamukiramo nkazagera muri City Maid, nkahura na Nana, ariko mbese tubwire. Nshaka kuzamukira muri filime nyine y'urusobe rw'ubuzima. Si uko sister wanjye ariho ari, ahubwo nyine mbona ni byinshi bakora bikanshimisha, nkabonamo n'inama zitandukanye. Nshaka rero nyine yuko bigenda neza nkazamukira muri filime y'urusobe rw'ubuzima. Ok, mwabyumvise ko rero ahantu abantu bo mu rusobe rw'ubuzima muherereye, murumva ko mufite umukandida mushyashya. Njye ndumva nshaka kuzabigufashamo nkabigusabira, nzakuzana director wabo. Yego. Bizanshimisha ninkubona nanjye wagiye mu rusobe rw'ubuzima. Ubwo abadukurikiye rero bamenye ngo tubonye undi mukandida, ngo wenda Jackie nawe azabimfasha, tuguhuze n'ababishinzwe, nawe uzibone mu rusobe rw'ubuzima. Ya, ngira ngo rero abadukurikiye murabibona ko amasaha ageze kure. Twakoreye ahantu hari akazuba bitewe n'amalocation turimo, muri hangana turi muri area nyine yo abantu dusanze mu rugo tubatunguye, uko mubabona ni uko. Ariko genda ndabona niba bajya basirimuka bakarenza aha ngaha byaba ari ugukabya. Sanze bameze neza nubwo basa naho bari bari mu mirimo yo mu rugo, cyangwa se niba bari baruhutse ntabwo mbizi. Ariko reka mvuge ngo nawe aho uri hose ushaka kuduha icyifuzo cyangwa igitekerezo, telefone ni 0788577998, cyangwa se ukajya kuri comment kuri Zararyoshye TV, ukatwandikira ukatubwira uko tubyumva tukagusubiza, cyangwa se ukaduhamagara tukajya inbox. WhatsApp ni iyo ngiyo, Facebook uragenda nawe ukandika Zararyoshye TV ugashyiramo igitekerezo, Instagram ya n'ahandi hose ushobora kutubona. Nimero ni ya yindi, uramutse ugeze aho tubura ukabona nimero ni uko. Kurikira urusobe rw'ubuzima rero, iyo filime mugenzi wacu arimo, urumva ko bafite n'abandi benshi. Ufite igitekerezo cyo gukina filime cyangwa se ufite inzozi, ngira ngo waca aho hantu ugatanga igitekerezo cyawe. Ngira ngo ntabwo baheza abantu nkurikije uko mbazi. Ciao, turi kumwe, tuzasubira ubutaha, tuzakomeza tubagezaho n'abandi star batandukanye. Bye.